None ho rujinya narusubiza ho rwose nta mutima. Sigaramo za animetero akurama ko yambaye ndeba yambara ka kandi sinihangana ndamwinjirana. Namubaza kagukwiriye ati ntureba sati. Abakristo nibo bazitegera gahanga. Muhumure ntawe uzabafata ku ngufu ntawe uzabatoteza nibo bazagatega kubera ukunda igisi no kuzubarana. Njye wahera twatandukanye afite indi y'amezi atandatu na bugingo n'ubusi ndaguhora. Imyaga ya Satani niyo yiyoberanya ukagira ngo ni marayika watumwe n'Uwiteka. Iyi si turimo irimo abavunyi, irimo abavugabutumwa buzuye imiyaga, irimo abanyabwenge buzuye ubusabwe, abo Yesu yavuze batangiye kubaho. Umuntu yaravuze ati ahasigaye rero Imana yadutumye ngo twimikishe Abanyarwanda amavuta. Habereye wewe bwinshi ni uko abantu batabyitagaho. Ndabyibuka kuko banasengeye n'abarwayi, urwaye diyabete agatanga senkani, urwaye malariya agatanga 25. Nanjye byarabaye. Ayo nshaka kuvuga, barahagaze abo bayobozi bahagarara bati umuntu akaza agakuramo urukweto rw'iburyo bakamusiga amavuta ku ino ry'igiko, agatambuka akenyera undi akamusiga ku kiganza kimwe, akenyera undi akamusiga ku gahanga, umuntu akiterura no hasi ngo pi, bagaterura imirambo bakagenda bakarunda bararunda abantu baragaragura. Nanjye kuvuza induru abantu barashize mbona ko bari bumfate nk'umusazi bakayira. Basize umuhungu w'abagaha uno umugabo ndetse kumusanga ku gikombe wabo witwa Karisiti muramwiruka abasuje imana muramwe. Icyo gihe namwisha ku gicamba hepfo iryo shyamba ryabaga hepfo, aragenda ari umunyagicara agenda baramusiga ku ino ry'igikumwe, baramusiga ku kiganza, baramusiga ku gahanga. Karisiti ntabwo nayo yagororera ityo muzungu aremuza abandi bararebana baraza barongera bagira ati barasiga bavuga amagambo Karisiti arakunyerewe. Bageze aho batangiye kujya bashaka gushyiramo agatego turamwe intege Imana ntiteka nimuyeke yirwarize. Bamusohora mu wundi muryango hirya mu rubavu ngo ntagende Imana yamwanze naho ubwo Imana yamwemeye. Haleluya. Yarasohotse ageze hanze ndagenda ndazamuka musanga hari ku muhanda, ahubwo ngeze ku muhanda nsanga ni ikibazo baye abanyamakenga bigende kare ni ikibazo baye nsanga bihagarariye hanze. Shaka utabuye shaka nisa arambwira ati reka nkubwire mwari nani mwari mwari ntabwo ibi bintu ari iby'Imana. Njyewe nabwiye Imana numva ari abantu bava ko ari bo batumye kwimikisha abantu amavuta muri Pentekote y'Adeperi nzi ko ari umwuka wera wimikisha abantu, ijuru ryimikisha umwuka wera, ni amavuta asiga abantu bakotore bagasiga aho gutya yo ntayo nzi. Nanone kandi kuri abikubita hasi bakambara ubusa sindabona umwuka yari yakojeje umuntu isoni. Ariko nanone nindamuka ntagiyeyo kandi ari wewe watumye wazamana ko nanze kumvira abantu bawe ndacyari umwana mu gakiza rero ndagiye. Niba ari ibyawe bifate, niba atari ibyawe ukoresheje za mbaraga wakoresheje nkura mu nzoga n'itabi ngiye kumfata. Aterone ntabwo ari iby'Imana. Haleluya. Iryo sengesho muri yasenze niyo ryamukije. None rero ibyo twahanuraga ibi birasohoye birahari, turabivuga duke baguza ngo bitatu ariko niba andi ubundi rusubiyeho ruzanyura. Ikimbabaje gusa ni uko abo tubibwira n'uyu munsi babigira imikino batabyumva, nicyo kibazo gusa babyumva babigira bati. None rero njye mu nama nshaka gutanga sinshaka kubigendamo, njyewe buriya amagambo y'ingenzi yose Bibiliya yavuze sinshaka kubitinda, ndashaka gutanga inama. Nirinde kuremererwa n'ivuta, nirinde gusinda amaganya y'isi. Uyu munsi utazabatungura kuko ugiye gutungura abantu umeze nk'umutego. Byose agiye gukora agiye kuza gutwara umugeni, birimba ko ari ukumwiba ngo nzaza nk'umujura, ni ukuza ikamutwara ikamujyana. None rero umunsi ushaka kuzatungurana agira ngo mwirinde. Antikristo kuvuga antikristo kuvuga Illuminati ni kimwe nyine barakorana
mani intumwa yundi afite amayeri afite amayaberane afite ubugome butangaje uburyo yapangiye itorero ntawaritabara ni nako muri Danyeli igice cya munani havuga havuga isekurume y'ihene n'intama ngo za ntambara z'abagira ikindi bindi ariko kuri icyo gihe usanga iyo ntama niyo yabanje ikwira isi ngo ariko ya hene nayo ikurikiraho ngo nayo ikwira isi yihutako cyane ikwira isi gukwira isi kwa Antikristo ni ukujya gushaka imbaraga zo kumufasha gukubita itorero hanyuma uburyo yabigenje rero afata ibyiza 99 akabishyira imbere y'isi akahishamo kimwe kizica itorero icyo kizica itorero ntabwo isi yakibona kuko ntabwo ifite ayo maso yo kukireba twebwe abasenga nitwe duhinguranya tukanyuza muri bya byiza tugahinguranya tukabona n'ikibi gihishe inyuma noneho twatangira rero gutaka tuvuga ati nyabona hari ikibi gihishe inyuma isi ikagira ngo turimo turarwanya bya byiza 99 ariko ntitwabirwanya natwe turabikeneye rero kugira ngo isi izajye kubitahura iyo tuvuze nk'impuzamadini niho Antikristo azaza gutegera kandi iyo yamaze gushyiramo gahunda nziza yerekana ibyo gusenga no gusengera hamwe no gusenga ugasanga ni byiza ariko twebwe twahinguranya ko nzajyana korari twahuje amadini tugiye gusenga hagahubwo wawundi uriho abantu kuri televiziyo ubigaragaza umaze no kubyemerera akamuhana abakristo bakwigaragura kandi twihushe abakristo bakikubita hasi cyangwa ukabasiga amavuta baba batsiga umunyuka ya Antikristo umwazajyana abantu bazima nkajya kugarura imisenzegere wapanga kubajyanayo Antikristo agatungura utujya ati afite amacakubiri ugashya ubwoba bakaba bakubita ati arisize n'undi yazanye amacakubiri naho kumbe ntayo rwose turimo tureba ikigiye kugirira nabi itorero kandi iri kavuga ngo ntimugatinye icyica umubiri ahubwo mutinye icyica ubugingo Antikristo arimo ubugome bwo kwica ubugingo ngo abantu bazabaye mu mibabaro y'uwiteka byose barimbuka hanyuma akerekana ibyabarengera mu gihe umuntu amara ku isi bisobanure gute reka mbemereye nkuko kiriya yahoze avuga nkunda kukivuga kiriya yaravuze wenda kikarita imwe cyangwa ifaranga rimwe indangamuntu imwe ku isi nubwo narabiberetse ariko ntacyo aya yose ni amakarita ndara pasiporo sinayizanye ndayifite ntaranagenderaho n'umunsi umwe ejo bundi naguzeho imyaka 10,000 n'izindi nana ya yindi bavuga ngo ukozaho wigendere nayibagiwe ngo ndagenda na moto nta kundi abantu abajura bamwe b'intoki bagenda bakora muri siporo ngo tubajyane aho bajya bajya aho harimo ikizo z'ingwe amafaranga ngeze muri popireri kwa hari banyafite niba atari kikarita gisigaye cyonyine bagiye bejya bino baho nabwo ugasigara na karita gusa ayo muri PSB ko ari ngaya nayo kugaraha niba arimo ayo muri BK na narutira ku isi yose ko ari ngaya na visa kadi yanjye ariko wasobanura iryo jambo visa ugasanga ni 336 ubu maze kuyindambikira ku ikarita kuko arimo ncunga ngo azashyire no mu kiganza n'inzubara iyi karikarita bita buri tamu yo kwivurizaho ni nayo wasize ikiganza ko batakuvura n'umuti batawuguha muri farumasi barira ngo nayo itoroshye iyi karikarita ni ndende no gutaha ku kazi noneho uzi ibyo bishyize cyane kujya muri pasiteri rero ko byavuye iyi nayo ko ariyo gutwara ibinyabiziga ni nayo ikaba yubundi bwishingizi bw'ingama ubu turi kuri konti y'ikigo cy'akazi ko kugura ko kugira ngo yakira ayo mabwiriza n'izindi mabwiriza ntabwo ari izo ntafite abandi bafite izi ngizi baba bagiye kuzikora n'imwe bakora amakuru afatika hanyuma isi nayo ikabivuga iti nanjye zose izi nzazikoramo imwe ikaba yarakoze gatoya ariko bahoze bavuga utabika mu mufuka katakara ukaba utabika ngo gatakara uba uri guhaha uri kugenda uri kugira gute ukaba ukubikira mu kiganza aho katakara kikaza ko bamaze kubikamo imfunguzo
ubakora ku rugero gakingo bakora nawo gakingo kiko kibizitsemo ibindishano ko bashigaje kubikamo ya karita kandi ajya kuri ugasanga code yayo ni 336 kaba ari amayina mayoberane hanyuma ariko bari ukuntu umuntu yakijije abantu kugira ngo bigwe bakora n'agatarina nawe ugitera agatarina wahita nasa ukayasanga hehe ko bari kumwe bayo mani ibyo byiza rero byose antikristo niwe yeretse isi aiza ni iterambere ryiza ryoshye kubirwanya ni ukurwanya isi hanyuma rero abanyamuwa bose bazaba inyanyamaswa bati ntabwo twabigenza iki ariko abantu bazi imana yabo bazakomerwa n'ubutwari unda gutanga urugero rw'umukobwa wa hano hano ku mugano wa rero uko tuzamuka aho ati hapa bana ije mu rutoki Nzagura bikanzu yitwa tarambura
hanyuma yajya kunyereka ko yaberewe kumwataka n'umuri biva gutuvuza ntabwo amenya kumuntu utamukozeho yasubira kwambara akambara